Biragoye ko muri iyi minsi umuntu wari we wese muri iyi si nimvuga ari we wese nimwumva ari we wese koko ahubwo mwumva ufite ubwenge bubasha kumenya ibihe turimo. Uwo rero ari we wese umubajije ijambo karantene icyo risigura nta kabuza ntiyabura igisubiza guha. Hari uwakubwira ko risobanura kuguma mu rugo, hari uwakubwira ko risobanura kato, hari n'abandi bakubwira ko risobanura kwirinda coronavirus. Nubwo ibisubizo atari bimwe byatangwa ariko hafi ya byose byaba biganisha ku kuri kw'igisobanuro cy'iri jambo. Uyu munsi ntago nazindukiye gusobanurira ijambo nubwo ntabura kuvuga ko kuko karantene ari akato gashyirwamo umuntu cyangwa se ikintu cyangwa se itsinda ry'abantu runaka hagamijwe kugira ibyo bakumira. Sinavuga ko iyi gahunda yo kuguma mu rugo kuba irimo ari akato hoya, ahubwo iki gikorwa cyo navuga ko ari nko kwiheza isolation. Naho bariya tujya twumva ko barimo gukurikiranwa n'abaganga bariya bo bari mu kato k'iminsi runaka nk'uko biba byateganyijwe. Nubwo bari mu ngo zacu tutari mu kato ahubwo twiheje, ubushakashatsi bugaragaza ko imikorere y'ubwonko bwacu muri ibi bihe itanga umusaruro cyangwa se ingaruka zijya gusa neza neza n'izabagenzi bacu bari mu kato. Muri iki kiganiro uraza kugenda wumva ivugo zifite ubusobanuro busanishije ku mitekerereze y'aba bantu b'ingeri zombi, ni ukuvuga abari mu kato ndetse n'abari mu muhezo. Mbere yuko ninjira neza mu mikorere y'ubwonko bwacu muri ibi bihe, reka tubanze turebe mu mateka. Ubundi akato ndetse no kwishyira mu muhezo mu bihe by'indwara z'ibyorezo byaje bite, kubera iki se ari bwo buryo bwatoranyijwe mu kwirinda? Ikaze kuri mwese rero muri kumwe n'Uwiringiyimana Patience. Iminsi iricuma bukira bugacya, ibikorwa byacu birimo biraba bidahinduka buri munsi. Turaryama, tukabyuka, tukarya, tugashaka utwo duhugiramo, bukongera bukira, tukaryama. Bamwe bagasinzira, abandi bakarara bakanuye, bakaza gusinzira bugiye gucya. Bamwe barumva basa naho bamaze kurambirwa, abandi barumva ari ibisanzwe kuko n'ubundi umubare w'abatagira akazi birirwaga mu ngo si muto. Kuri bo rero impinduka ni hafi ya ntazo, usibye ko byose ari mu mutwe. Nyamara nubwo turwana n'iyo mibereho mishya, kuva uyu munsi twibuke ko hari n'abandi bavandimwe noneho bo bari mu kato. Bamwe basanzwemo iyi virusi, abandi barimo kuvurwa, abandi bategereje gupimwa, baraho baratuje. Niwishyira mu mwanya wabo ubwo urambwira uko wakumva umerewe mu bitekerezo byawe. Gushyirwa mu kato nubwo bamwe ari bishya kuri bo, ariko muri strategi zo kwirinda indwara z'ibyorezo mu isi ntago ari bishya. Kuva mu kinyejana cya 14 hari mu mwaka w'1777 nibwo iri jambo karantene ryatangiye gusohoka mu minwa ya benshi, rigakwirakwira mu matwi ndetse rigashinga imizi mu ntekerezo z'abatuye isi na maginga ya. Iyi si mureba kuva kera yahoze izengerezwa n'ibyorezo, kugeza n'ubwo hari ibyaje byica abayituye hafi kubamara bose. Hagati mu mwaka w'1347 n'1352 umugabane w'Uburayi watewe n'icyorezo cyitwaga plague. Iki cyorezo ab'icyo gihe cyarabatikije barumirwa, abatari bake babonaga imperuka yabaguyeho. Iki cyorezo ngo cyari cyarazanywe n'imbeba n'ibijya gusa nazo. Gihera mu burasirazuba bw'inyanja ya Mediterane, kiranyaruka kigera mu Butaliyani, kigera mu gihugu cy'Ubufaransa, gifata abaturage bo muri Australia ndetse no mu Burayi bwo hagati, kirabazengereza kugera mu mpera z'ikinyejana cya 14. Nubwo cyaje gusa n'igicogora muri icyo kinyejana, ariko nticyazimiye burundu kuko cyakomeje kwica abantu gake gake kugeza mu myaka 350 yakurikiyeho. Icyo gihe rero nta muti w'icyo cyorezo wari uhari, nta rukingo. Uburyo bwo kwirinda gusa bwari kugendera ku ruwo ari we wese ufite ibimenyetso bya plague. Imijyi imwe n'imwe muri icyo gihe yafashe icyemezo cyo gukumira abantu baturuka mu yindi mijyi. Muri icyo gihe rero nibwo hatekerejwe icyakorwa kugira ngo abantu bazima badakomeza guhura n'abanduye. Bwa mbere inzu ya kato cyangwa se ahantu hagenewe gushyirwamo abari mu kato hubatswe na Repubulika ya Venice, maze abarwaye bose bashyirwa mu kato ka Santa Maria di Nazareth. Iyo sisiteme yo gushyira abantu mu kato yatangiye gushyirwa mu bikorwa n'ibindi bihugu ndetse n'imijyi byo mu Burayi muri icyo gihe. Mu 1677 Genoa barabikoze, mu 1776 i Marseille mu Bufaransa batangira kato nabo. Muri iyo myaka icyo gihe abantu bashyirwaga mu kato aho kato bakitaga Lazareto cyangwa se abantu babashyiraga bahitaga Lazareto, bivugwa ko babihuzaga cyane cyane na Lazaro wo mu gitabo cya Bibiliya. Kugira ngo bitangire kwitwa karantene, mu ijambo karantene urumvamo ijambo karanti bivuga 40. Ntago impamvu yo guhitamo iminsi 40 kuba ari mu kato yigeze imenywa neza, ariko hari ababihuje n'ibyanditse muri Bibiliya ubwo Yesu cyangwa se Yesu yamaraga iminsi 40 mu butayu. Hari n'ababihuza na rya hame ry'imibare rya Pythagore.
Doke muri rusange iminsi 40 benshi bayifata nk'iminsi ikora impinduka ku buzima bw'umuntu. Mujya mubumva abavuga ko bari mu masengesho y'iminsi 40, mujya mwumva mu mvugaho tugera tuti iminsi y'umujura ni 40. Doke byabaye ibyo muri twe kugeza nubwo mukato k'iminsi 14 tuvuga ko abantu bari muri quarantaine. Muri iyi myaka ya kera rero bakimara kwadukana sisteme ya kato mu binyejana byakurikiyeho nibwo batangiye gutekereza ubundi buryo bwa kunganira sisteme ya kato hagamije kurwanya ikwirakwira ry'ibyorezo. Nguko uko batangiye sisteme yo kwishyira cyangwa se gushyira abantu mu mwihezo ku ngufu ku batarabyumvaga neza. Mu myaka yakurikiye ikinyejana cya 14 nkuko nabibabwiye isi yakomeje guhura n'ibyorezo. Nko mu kinyejana cya 18 korera yibasiye isi karahava. Kuva icyo gihe ibihugu nk'Ubutaliyani, Espagne, Ubufaransa byabaye ngombwa ko badukana sisteme yo gushyira abantu mu kato ndetse no kubashyira mu mwihezo. Mu kinyejana cya 18 ntago korera yabazahaje cyane, ahubwo mu kinyejana cya 19 korera yongeye kwaduka izanone ifite imbaraga nyinshi. Mu mwaka w'1830 uburayi hafi ya bwose bwarazahaye. Mu 1832 korera yageze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika irabazahaza cyane. Icyo gihe bo bayitaga icyorezo cy'Abanyaziya. Ibyorezo byakomeje kubaho mu isi na n'ubu, kuko na nyuma vuba ahangaha mu kinyejana cya 20 hadutse icyitwaga influenza. Iyo yanatumye nk'ibyo tubona amaginga ya bikorwa icyo gihe nabyo byarakozwe. Icyo gihe amashuri yarafunze, insengero zirafungwa, abantu bajya mu kato abandi bariheza, mbese byajyaga gusa neza neza n'ibyacu muri ibi bihe bya COVID-19. Muri make ibyorezo byahozeho kandi menya bizanahoraho. Nagarutse kuri ibi byose ntagambiriye cyane kubabwira ubwoko bw'ibyorezo byabayeho mu mateka, ahubwo nari ngambiriye kubabwira ko ingamba zo kwirinda tubona ubu atari nshya. Nyuma twamara kumenya ko izo ngamba atari nshya, bikadufasha kumva neza ko n'ingaruka z'izo ngamba kuri twe nazo zitazaba ari nshya. Ibyo nitubisobanukirwa bishobora kudufasha kumenya uko twakwitwara ngo tutazabangamirwa nyuma yo kuva mu kato ndetse no kwiheza. None niba akato no kwiheza atari ibya none, abatubanjije muri ako kato no kwiheza ni iki byahinduye ku buzima bwabo bakimara kuva muri ako kato no kwiheza? Natwe se niko bizagenda? Mbere yuko twinjira byimbitse muri izi ngingo, ni ngombwa ko tubanza kumva kimwe ko ari ingenzi ko izi ngingo zivugwaho. Akato no kwiheza ni kimwe mu bintu bikomerera cyane umuntu, cyane cyane mu mitekerereze ye. By'umwihariko akato kadushyira kure y'abo dukunda, gatera bakarimo kubura ubwisanzure bwo mu mutima. Ukwiheza gutera benshi kumva barambiwe, kugeza n'ubwo harimo abafata ibyemezo byo kwiyahura. Mujya mubyumva cyane cyane hiryo hamwe imigani ifite isoko. Ni ngombwa cyane ko tuvuga kuri izi ngingo, bityo turushaho kumva ubusumbane bw'ingaruka zo kuba mu kato no kwiheza. Ndetse nk'ibi inzego zishinzwe ubuzima ziba zigomba gushyira ahagaragara amakuru menshi, cyane cyane amenyesha abantu impinduka zibaho, cyane cyane ku buzima bwo mu mutwe n'imitekerereze igena imyitwarire. Mu nyandiko y'impapuro 3,366 aho hagaragazwa ubushakashatsi bwakozwe ku ngaruka zo kuba mu kato no kwiheza, ababukoze bavugishije abantu banyuze muri ibi bihe kubera Ebola, abantu babinyuzemo kubera cya cyorezo cya influenza ndetse n'ibindi byorezo byatumye umuntu ashyirwa mu kato. Icyavuyemo rero nicyo tugiye kuganiraho. Mu banyeshuri basubiye ku ishuri nyuma y'icyorezo cya influenza mu gihugu cya Australia bagaragaje akajagari mu myitwarire ku gipimo kiri kuri 28% ugereranyije n'abana batari barahuye n'akato ndetse no kwiheza. Kwa muganga cyane cyane aho bavurira indwara zo mu mutwe, abarwayi baje kwivuza depression, agahinda gakabije niba ariko nabyita, 60% muri bo n'abari bavuye mu kato ndetse no kwiheza. Raporo zatanzwe n'abajyanama mu mitekerereze mu gihugu cy'Ubufaransa zivuga ko mu bakiriya babo baje babagana nyuma yo kuva mu kato no kwiheza, 90% ari abari bafite ikibazo cy'ububata addiction. Abenshi ngo bari barabaswe no kwikinisha masturbation. Ibi bakabihuriraho kandi na raporo zo mu bitaro byita ku ndwara zo mu mutwe, aho nabo bemezaga ko iki kibazo cyo kwikinisha ari kimwe mu byatumaga benshi bagira akavuyo ko mu mutwe. Muri make zimwe mu ngaruka zagaragaye nyuma y'utwato n'ukwiheza mu bihe bitandukanye, harimo cyane depression, harimo ubwoba bukabije, harimo kwiheza mu bandi, harimo kubura ibyishimo mu mitima, kuba confused, sinzi ibi ngibi nabyita gucanganyukirwa, harimo kubura ibitotsi ku buryo bw'akarande, kugira umujinya bya hato na hato, ubunebwe bukabije ku kazi ndetse n'ibindi bifite agisano no guhinduka kwa muntu ariko mu buryo bumusubiza hasi. Mu nyandiko z'uwitwa Albert atanga inama zafasha guhangana n'izo ngaruka zo kuba mu kato no kwiheza. Ashimangira ko nubwo ibimenyetso bitangira kugaragara nyuma y'iminsi runaka kato karangiye, ariko ngo bishobora kwitabwaho ubuzima bukagenda neza.
Kimwe mu by'ingenzi nuko inzego z'ubutegetsi zishinzwe gushyira abantu mu kato no kwiheza bagomba kugena iminsi mike yo kuba muri ibi bihe. Nkeka ko ari nayo mpamvu dushyirirwaho iminsi 14 tukayikora yashira hagashyirwaho indi ariko tutabwiwe ko bizamara igihe kirekire. Niko mbiketse. Ikindi ashimangira cy'ingenzi gikomeye nuko inzego bireba zigomba gukora ibishoboka byose abari mu kato no kwiheza bakajya babona amakuru avuga ibirimo gukorwa kugira ngo ikibazo gikemuke vuba. Ibi rero ngo bifasha cyane abari mu kato no kwiheza kumva muri bo batarambiwe, maze muri bo bakumva ko hari urimo kubarwanira aho batabasha kwigerera. Ingingo yo gutanga amakuru ahoraho ni imwe mu zikomeye mu kurinda abari mu kato guhura na bimwe mu bibazo twavuze tugitangira. Ibi bituma buri umwe yumva ko kuba mu kato koko ari inshingano ze mu kurinda umuryango mugari aho kuba nk'igihano yahawe ku ikosa atahisemo. Abari mu kato bagomba guhabwa ibikenewe by'ibanze kugira ngo ubuzima bwabo bugume ku murongo, bitabaye ibyo muri bo bumva bameze nk'imbohe maze ubwenge bukayoba buryo. Nyuma y'akato no kwiheza, inzego zishinzwe ubuzima mu gihugu zigomba gufata inshingano yo kurema uburyo bw'ibiganiro mu bantu bashingiwe ku byiciro barimo. Ni ukuvuga abanyeshuri, abaganga, urubyiruko ruri mu buzima bwo hanze aha ndetse n'abaturage muri rusange. Ibi ngo bigomba gukorwa kuko kutabikora ngo bisa no kwirengagiza ko umuryango mugari uvuye mu bundi buzima winjira mu bundi buzima. Aha batanga ingero z'ingaruka zabeho cyane cyane ku rubyiruko aho bitakozwe mu bihugu by'Uburayi muri ya myaka y'ibyorezo. Umubare munini w'urubyiruko rwakoresheje ibiyobyabwenge ngo warazamuze cyane kurusha uko byari bimeze mbere y'akato no kwiheza. Abakobwa batwaye inda mbere yo gushyingirwa babaye benshi kurusha uko byari bimeze mbere y'uko bajya mu kato no kwiheza. Muri icyo gihe abaganga cyangwa bitaga ku buzima bw'abarwayi byagaragaye ko bagabanyije ubunyamwuga. Donc ke yabahaga abarwayi mbere y'uko bajya mu kato na nyuma y'uko bakavuyemo zaragabanutse cyane. Ni byinshi bishobora kuzahindura isura mu buryo bumwe cyangwa ubundi, kiza nuko twabitekerezaho mbere y'uko biba. None se wowe umaze kumva iki kiganiro, nicyo ukeka ko kizahinduka nyuma yo kuva mu kato no kwiheza kurusha uko byari biri mbere y'uko twisanga muri ibi bihe? Ukanda handitse subscribe ndetse no gukora comment hasi aha ni ingenzi cyane kuri twese. Mbifurije kugira ibihe byiza, nitwa Uwiringiyimana Patience.